Se uwishyura ugura angahe? Ni amafaranga 100 cyonyine gusa wishyura, 100 ryonyine gusa. Ubigenza ute? Urawisiga? Urawufata ukisiga aho ubabara. Njye mfite umuti utuma ibintu byanje bigenda. Urabona umpagarara aho usanga bankurikiye banshagaye, bagira ngo mbahereze umuti. Amahame yanjye ni igiceri cy'idolari, uri hanze uri mu Rwanda igiceri cy'100. Reka ngusuze, umukunzi wa Safa Guys TV, aho uri hirya no hino ku isi. Nizere ko umeze fresh. Amakuru yanjye, nitwa Junior, umusore wanjye utagira imigozi imuhambira. Ikindi ko kumushwi si impuhwe z'agaca. Nizere ko ubizi neza ko impamvu ugihumeka umwuka w'abazima ari ukubera Imana yonyine. Mumeze mute? Mumeze mute? Abantu mwakoze subscribe kuri channel yacu, turabashimiye cyane. Namwe mutayikora, muyikore kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. This is Five Guys TV, nanjye ndi Junior. Murabona ko twibereye ku isoko, turi mu karere ka Burera. Twaje gusura cyangwa se gusuza umugabo witwa Rumanura Inkuba. Ni amavideo menshi twaberetse mu minsi itambutse, tubereka ibikorwa bye n'umuvuzi wa gakondo, ariko utangaje batutereka tumusange ku gicumbi nyirizina, niko babyitabo. Umugabo ari hano mu isoko, arimo aratanga ngo imiti. Tugiye kumusura, tumuganirize, tumubaze gahunda uko byifashe. Urabona ko abaturage bameze fresh, toki bacuruzwa, imyaka igiye itandukanye. Reka dusuhuze kwanza mbere ya byose uyu mugabo, twumve amakuru ye. Bakeneye kuri uyu muti ubutaha bw'amerutse hano mu Rugarama, hari benshi nahaye kuri uyu muti kandi batanze ubuhamya ko bakize. Natwe turashaka umuti wa mugabo we. Muraho, muraho? Muraho neza. Amakuru, amakuru? Amakuru ni meza. Bimeze bite rero? Ni sawa. Abandi bakeneye kuri uyu muti? Uyu muti ni uw'iki mbere? Uyu muti uvura amavi, ibikanu, umusonga, ibihato. Aho waba ari, uyu muti urisiga, ibyo bintu bihita biva muri. Ukeneye umuti ninde? Akira nawe. Inzoka mwiza se? Iri kuri gato. Oya se. None se umuti mbere ya byose, umuti ni ubuntu se? Natwe ngo muduhe? Ni ukuvuga ngo ngiye maze iminsi hanze. Iyo navuye hanze ngiye nza gutanga poromosiyo mu Rwanda. Ubundi nkorera Tanzania Kiyanza, niho sogokuru atuye. Papa akaba atuye Uganda Ntwetwe. Ndi umuvuzi gakondo, isi yose iranzi. Indwara mvura amarozi y'amategano, amatamikano, amahuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, kudashaka ko bakuroze, kutabyara ko bakuroze, amakimbirane yo mu ngo, urakora ntibigende. Umuti ndawufite. Ushaka umuti w'ikintu kiri mu muhogo? Akira nawe. Baravuze, uriya aravuze ngo inzoga iri ngo inzoka ngo iri mu muhogo. Akira, koresha uyu muti. Uyu muti n'abandi bajya bamaza kuri radiyo bita Rubaga Ntare. Urakoresha uyu muti, urawufata ushyire mu gakombe, urangize ushyiremo amazi, ukoreshe uwo muti. Umuntu uri mu Rwanda atanga igiceri cy'100, uri hanze n'igiceri cy'100 cy'idolari. Uravuze? Umuti niko ndi kubaza. Uwo muti urashyira mu mazi, nyuma yo gushyira mu mazi unywe akayiko mu gitondo, k'umugore icyo kintu cy'umuhogo kiravamo. Yego. Akayiko. Nanjye nari nshaka umuti, ndarwaye. Ushaka umuti w'iki? Ndwaye mu nda. Urwaye mu nda? Yego, umuti wo mu nda ntawo mfite. Mfite umuti uvura amarozi y'amategano, amatamikano, amahuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, amashitani n'ibindi. Nanjye rero nk'uw'amategano nibo ba Uyu muti rero twaye imirongo ya telefone. Iyo umajije gukira ushyira amafaranga 51 n'100. Bakeneye kuri uwo muti ni bande? Barambika igihe cyane hano hasi, mwigire hirya. Ubwo nko kuvuraga ikigo. Uyu muti uvura amarozi y'amategano, amatamikano, amahuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, amashitani. Ugatanga ngahe? Utanga igiceri cyacu cyonyine gusa uyu muti. Bwire nimero. Rambika igiceri cye hano hasi. Ni uyu nguyu. Akira nawe, ntabwo njya mfata amafaranga. Igiceri cy'100 ngo Bwire kirambye. nimero. Ni igiceri cy'100 cyonyine gusa. Undi ukeneye umuti ninde? Utaduhaye. Akira nawe umuti wawe. Murambika amafaranga hasi. Arambura iki uyu? Uwo nguwo uvura ya nzoka ya mibi yabazengereje. Akira nawe. Undi ukeneye umuti ninde? Badukoresha. Abantu batanu bonyine gusa nibo ngiye guhora umuti. Rambika amafaranga hasi. Akaboko kavurara. Badukoresha gute? Badukoresha gute? Uyu muti urawufata ukawutwika, ukavanga n'amavuta. Iyo hari ibintu bakuroze ukawisiga bivamo. Iyo udacuza ntibigende, uwo muti Naguhaye gato. Jyana uwo nguwo. Urawisiga. Uyu muti uvanga mu mavuta ukawisiga. We mumbigamire, mugire mwabana, mugende mu makanya. Ni ukuvuga ngo muve musha, nta bana nkeneye hano. Ni ukuvuga ngo uyu muti urawutwika, wamara kuwutwika ukavanga n'amavuta gikotora, ukisiga aho ubabara, ibirozi bakoze bivamo. Ufite umugabo mutabana, utwara imirangi ya telefone ukampamagara, urampamagara nkakubwira ukuntu ubigenza, noneho umugabo akagaruka mu rugo. Namba se ufite umugore wakunaniye, jya urampamagara nkagufasha. Barakwibye ibintu byenda bigarura. Gucuruza, ushaka umuti wo gucuruza, urafata uyu muti. Numara kuwufata ugende ufate ikofi namba agatambaro, uwupfunyikeho, ushyire mu gikapu cyawe. Abandi bakeneye umuti ni bande? Oya, nje wampaye gatari. Wampaye nanjye na Akira. Oya, nanje wampaye gade. Reba njewe. Uracuruza ntibigende? Niko. Gira hino. Wankatiye kantu kari na. Jyana uwo nguwo, ni uwo nguwo, ntabwo ukorera ubwishyu. Abandi bakeneye umuti ni bande? Ni igice cyo cyonyine gusa. Njye nta mafaranga nshyira mu mufuka wanjye. Yego, ni ukuvuga ngo uyu muti ukuntu bawukoresha, ufite ikihe kibazo? Cyo kudacuruza. Icyo cyo kudacuruza. Ni ukuvuga ngo ufata uyu muti, wamara gufata uyu muti, oya, nta muntu unyiba, nje unyibye amafaranga urayagarura. Hagira ubikinisha, mushyire ku musozi hano mu isoko izuba riri kuva. Uyifite nayiguhe. Ni ukuvuga ngo ufata uyu muti n'ufite butike namba ufite iduka ushaka gucuruza, wamara gufata uyu muti ugashyira mu kofi. Muve mu nzira, mutange inzira. Amafaranga ntabwo ari ayanyu, tanga inzira, mutange inzira. Yego, urakoresha uyu nguyu ikibazo cy'umugongo, koresha uyu nguyu. Wose uwishyura ugura angahe? Ni amafaranga 100 cyonyine gusa wishyura, 100 ryonyine gusa. Ubigenza ute? Urawufata ukisiga aho ubabara.